Penalty, ni penalty, iyi ni penalty idashidikanywaho. Pase nziza cyane Ararekera abacomekera. Abanyeshuri. Jihad, umuzamu wa Kiyovu, araduta, aravuga ati nsohoke cyangwa mbereke, ariko birangira asohotse, ashyiraho ukuboko ahantu umupira. Umupira. Umupira yakozeho, ahubwo Ruboneka yarabaye umunyabwenge ngo ashakishe penaliti, avuga ati ntawamenya. Kabisa. Ariko umupira Jihad yawukozeho. Yakozeho. Ni kona ikipe ya APR igiye gucongwamo na Mugisha Kazemiro Bonheur. Ni Ramazan. Ni Ramazan, eh. Ah, ni Ramazan awuzamuramo. Goal! Casemiro! Mugisha Bonheur! Murokona nziza cyane n'ibiziramo, mtoto wa Rubavu arayizamura neza cyane. Mugisha Boneri, Mugisha Boneri bamwise Mugisha kubera ko babonaga ashobora kuzanira imigisha n'umuryango mugari we, ndetse n'aho azanyura hose mu buzima bwe n'ibyo azakora byose. Bamwita Boneri kugira ngo azatere ibyishimo aho azajya hose. Boneri ibyishimo, arazamuka, agonga n'umutwe kabisa mwiza cyane, agonga n'umutwe mwiza cyane. Nzerwa Jihad nta kintu ari gukora usibye gusubirana ikimwaro cyinshi mu nshundura, akajya kuzana umupira. Ikipe ya APR Football Club 1, Kiyovu 0 ku munota wa 14 wonyine w'umukino. Kiyovu Rucaca, urucaca ruracanganyikiwe. Mu kanya ninjira. Urucaca ruracanganyikiwe. Mu kanya ninjira, abantu barambwira batari ku iyo match ko yarangiye, ubundi muje kuvuga ibiki? Harimo n'abakunzi ba Kiyovu, s'il vous plaît, bavuga bati match. Narebye action yabayeho mbere, ndeba abadefanseri ba Kiyovu ukuntu bahagaze, ndeba ibintu, sinzi, ntabwo nagiye nahari nakomeza ibintu bafite ibimenyetso, ariko urabona ko mu bakinnyi ba Kiyovu, urebye ukuntu bari bakaniye match ya, bafite ishyaka ridasanzwe, urabareba ukabona ari abantu bameze rwose ku bintu utamenya simbizi. Reka utegereze turebe, wenda hari igihe ikipe yagutanga kwinjira mu mukino, ariko ntabwo byoroshye. Umukino bahagazeho gato cyane rero, umunota wa 15, igitego kimwe cya APR gitsinzwe na Mugisha Boneri kuri kona ritewe neza cyane na Nibizi Ramazan ku busa bw'ikipe ya Kiyovu. Abareyo ahangaha ubu bari guhekenya amenyo, bavuga bati ariko babayovu ukuntu baba bakaniye iyo bageze imbere ya APR, ubu ibi ni ibiki bari kwikinishwa? Nayibaje medikana na mwana ko bajya babashinja ko mushwandarika. Attention, pira bawutanze abasore b'ikipe ya Kiyovu Sport no kurengurwa na Niyomugabo Claude, arawurengura neza cyane hariya, ashakisha Aniseti, umupira akina neza cyane kariya umuvandimwe Felicien, aho hariya ni Ndayishimiye Thierry, akina neza cyane hano kwa Frodouard hagati mu kibuga, bakina neza cyane kwa Nsabimana Aimable. Nsabimana Aimable ashyira umupira kwa Serumogo, Serumogo Ali Omar arabacenga, atanga pasi nziza cyane hano kwa Djidja, Djidja imbere zo pira awushyira hanze, uwo bita Nigena Clement. Nebyo aratabaye, kari akazi gakomeye kari gakozwe na Djidja ndetse na Serumogo Ali Omar, baramusunika. Nshimirimana Ismail Kepicu, umusore w'Umurundi, hafi ya kona neza neza, wagira ngo ni kona niyo ikipe ya Kiyovu igiye guterera kufure yabo. Kosa bakoreye Nshimirimana Ismail Picu uheruka no mu ikipe y'igihugu y'Abarundi namba mu rugamba ku mikino bakinnye na Guinea ndetse na Cote d'Ivoire. Kufra, Kiyovu iri imbere gato cyane mu mfuruka y'iburyo, bikaba inyuma gato mu ruhande rw'ibumoso neza hafi ya kona, ruhande rwa ekipe ya APR. Picu niwe uhagaze ku mupira we na Djidja. Reka turebe Pichu, Nshimirimana Ismail Pichu. Waherutse kuva muri Cote d'Ivoire akarya bine n'ikipe y'igihugu y'Abarundi. Pichu ahagararanye na bene data Janvier Jijia, aripanga aripangurura. Reka turebe, yiforamo, arawuzamuramo umutwe hariya, mpira utanze Ndayishimiye Thierry. Ndayishimiye Thierry nibyo yaragerageje uburyo kuri deuxième poteau, ariko umupira utera hanze. Iminota ni 18, APR 1, kipe ya Kiyovu Sport 0. Se biragenda gute? Katugereze turebe kabisa, reka tugereze turebe. Gusa byaba ari agahinda gakomeye kumva ibintu nyuma mbere ya match. Mu by'ukuri bibaye ari byo, cyaba ari igisebo gikomeye cyane, ko kuri ngewe nitegereje twinjira hano, ndeba abantu, ndeba abantu, ndeba abantu, ariko ndavuga ni ibyo nabyo ntabwo wabishingira ko mu mupira no, ari ikintu bita coincidence, ariko ntabwo kiba gihamya ibintu ko ari byo. Ni ukuvuga ngo bashobora kuvuga ibintu bikanahurira n'uko n'ikipe itameze neza, Claude, abantu bakaba babishingira. Ariko mu by'ukuri mu mupira, muri siporo, hari igihe umuntu ashobora kugutanga kwinjira mu bihe byiza, akaba yagutsinda kubera wenda ko yakuriye avance. Ariko ibyo ngibyo abasportif nta mpamvu yo kubitanaho konti. Attention, Ruboneka hariya, bamukubita umukasi, bamushyira hasi, bamukubita tacle y'umukasi. Frodo. Bita Frodouard. Pira ni kufra y'ikipe ya APR ku murongo ugabanya ikibuga mu kabiri neza neza. Ubona ko Nsoro, umusifuzi mpuzamahanga uyoboye umukino, yirinze ibintu by'amakarita bya hato na hato. Aravuga ati: "Reka match nyikontorore neza, nyijere neza, ntaza gutangira gutanga ibintu by'amakarita mpubutse bikaza kuba ibibazo." Attention. Abantu barimo baribaza batinze u Rwanda, Jihad yabaye iki? Bati: "Niwe twabonaga kuri Rayon." Ariko uyu mutwe Jihad atsinzwe, ninde muzamu utawutsinda? Nta n'umwe. Ni umupira w'umutekano uturutse kuri corner, Boneri kuri taille ye Arasimbuka, arasimbuka, arabasumba, Bose. akupa trajectoire, aterekamo umutwe. Iki gitego nta muzamu utagitsindwa ku isi, ntibibaho. Nta n'umwe. Ahubwo wenda umbwira uti wenda ashobora kuba habayeho marquage nabi, abantu ntibafate Boneri kandi bazi ko ari umwe mu basore barebare unatsinda n'ibyo bitego, icyo ntacyumva. Ariko gufata amakosa ukayashyira ku muzamu byo ntabwo rwose twabyemeranywa 100%. Rebyo azamukana umupira neza cyane hariya, umuvandimwe Felicien akina neza cyane na Amisi, umupira baramusubiza neza cyane, acomeka pasi ndende ashakisha Abedi, umupira barawukupa abasore b'ikipe ya APR ni barebare. Shyira pasi kwa Byiringiro Lage, mpira arabambura Serumogo Ali, acomeka pasi nziza cyane hariya bashakisha Abedi, umupira arawusubirana aho bita Serumogo Ali, arawumwambura neza cyane Byiringiro Lage, mpira uragenda uba muremure cyane kabisa. Uwo bita Ben Musa Mwama washimisha cyane, aramwete komeza gutyo mu kanya. Ati: "Shyiramo imbaraga." Uraza kubageraho. Ati n'ibindi biraza kucamo kabisa kabisa. Abafana ba APR murare nyinshi cyane ariyo Murava APR Fan Club. Sana sana. Bafana cyane APR FC zone ya mbere. Abayovu bariya kwa Seburengo bavuga bati: "Igitego kiraza kujyamo ryari ko tubona tutazi iyo biva niyo bijya?" Tegereze turebe, iminota iracyahari. Turaza gukizwa n'ifirimbi ya nyuma y'umusifuzi mpuzamahanga Ruzindana Nsolo. Nsabimana Aimable, Nsabimana Aimable cenga umuntu hariya, amushyira hasi. Bita Ishimwe Aniseti, uwo bita Ishimwe Aniseti ashyira hasi Nsabimana Aimable, umwe mu basore bavuye mu kipe ya APR FC bigateza ikibazo, abantu bakibaza icyo yazize yarakinnye imikino 95%. Abantu bavuga bati: "Uyu Nsabimana Aimable azize iki?" Ariko nyine birumvikana mu bumenyi n'ubuhanga. Attention, arabatwaye Byiringiro ntabwo ikindi igitego, ntabwo wahamugara umwana Kimisagara gucenga, nibyo, imbere y'izo. Goal! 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 Lage! Lo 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 ge lo ge lo ge. Kora makosa, kora makosa, kora makosa, kora makosa. Zamukana umupira Byiringiro Lage. Senga. Aracenga umudefanseri, arararika, ashyira hasi, areba uko umuzamu Nzerwana yadahagaze, ahita purasa agapira keza keza cyane mu izamu. Kuri uyu munota 22 w'umukino, iminota 22 yonyine, ikipe ya APR ifitemo ibitego byayo bibiri. Ubu ni ubusabane, harabura ibigori. Claude, nabikubwiye, ubu ni ubusabane, harabura ibigori n'imisururu, abantu bakinywera, bakirira. Kora amakosa kabisa ubona mu by'ukuri ikosa ritari rikenewe. Byiringiro Lague aracenza abantu, aterekamo agatego, ari posé, atuje cyane. Byiringiro Lague arangije kuramo umupira, yerekana uw'imbere. Sinzi ibintu yanditse kuri T-shirt yambayemo imbere. Rwose rwose, umuntu hariya ameze nk'aho ari kubyina rwose za zouk, amubwira ati: "Rwose nta ikomereze, wigendere." Kiyovu bagora iki? Kiyovu.